Wemera ish Kevin kurusha Bushari. Yego cyangwa hoya. Ongera utundi tu details. Wemera ish Kevin kurusha Bushari. Yego cyangwa hoya. Mu bagezweho cyangwa mu bahanga. Sister uravuga yego cyangwa hoya. Ugira abashiki ba. Ndabagira. Ntabwo ari kucubije icyo ngo bajije. Yego. Ya sante sana. So abo bashiki bawe bose nta sugi irimo kuko waririmbye muri Rwamakombe ngo muri karitsi wacu nta mukobwa w'isugi uhaba. Yego cyangwa hoya. Yego irimo. Oya, ajivuga ijambo rimwe. Yego. Yego nyine nta irimo si wazi. Irimo. Yego irimo. Aze icyo muri no generation niba udakora. Ntabwo uzaburenza guza buri legend. Uri kumva? Kuko nk'ubu mu Rwanda tugomba kwemera ko hari aba legend tukabubaha ariko mukemera ko hari nabantu bagezweho. Yego. Melody agezweho ari n'umuntu legend kuko azatinda mu kibuga nyine tu kandi inzira zarafungutse azatinda amafite ibikorwa ntabwo ari kwishakisha. Yeah, ikaze nanone mu rugo my brother. Nasante kabisa. Meze fresh. Fresh. CEO. Yeah, yeah. Nyamirambo representing. Yeah, NYC representing. Yeah. Visit Nyamirambo. Yeah. Ni wabonye baby Brenda. Naona mi Joseph. Wewe wana mutayari. Wana mutembereza. Ugomba kuhaza. Ugomba kumubwira. Abantu bi just ndabakunda cyane. Agasura city Nyamirambo. Oh, what is free? Bari free bya atari kandi ntago bakomeza ubuzima rwose. Eh. Kandi nawe nibyo wikundira. Ndyo hundo. Ubuzima burakomeye ready. Nzagutembereza Nyamirambo. Yego rat. Eh, numbwira video clip birimo abakobwa babyina bambaye utwo dusengere. Aho agasengere suko nakagiza comment nyinshi kuruta. Yego. Na muntu uri kundi. Wasetting the trend nyine urarenze. Oh thank you so much. Ni urayizi. Trend ni ihe so. Wee. Ubitekerezaho nigarukire ku cyangwa cyaziye. Cyangwa cyaziye urabona umustari bwo cyakoze babo. Reka. Wajyana yene kwambara ingofero. Agenda shaje. Oya ntabwo gusaza. Bretz. Ese ese umustari uvuye muri Amerika ko yambaye ingofero niki uhereye hune? Ariko ntabwo ntugafata ingofero nziza ngira ngo yire n'icyo cyo. Ariko zazo. Zana zana. Wendi riya ni ya mbere ariko yangira. Icya Chanel igitabo cya Chanel nicyo wambaye. Oya uretse yambaye na Balenciaga. Igitabo cya Chanel. Wana no mupira. Balenciaga. Ubwira ibintu. Ariko ine. No more drama. No more drama. Zoom that shit. Zoom that shit. Yabo katwite twiga dore style. Yo mwe tuka yita ne twige. Eh. Ingi hagari nyarwanda. Aha. Ingi nari mu bwoko bwa Prada tu. Eh, ari neta. Eh, nari neta nazo ni Prada. Aga kapu wabonye ko ari LV. Louis Vuitton kabisa. Yeah. Ay komanzi yetwe. Abasane babasa neza Peter. Abanzi babasa neza bro. Tuye twemera kabisa. Ibi bintu ni ngombwa tugomba kwicara tukiga. Bigize abastar tu. Icyane. Iyo nyine wagiye mu bijyanye n'akazi bugomba gutaho. Yeah. Umeze fresh ariko. Cyane wane bidose ni kuru kabisa. Duherukana tuzana track yawe yitwa Mugo. Sibwo duherukana ra? Yeah, cyane. Yeah, yari track iri karishye. This was a very heavy song my G. Yona kabisa yari ni yo muzirangiza umwaka. Ibwira abantu ko yagiye kuza album ya kabiri. Ariko ukunda kwandika sana sana utalking abantu cyangwa ufite umuntu uri kubwira straight kubera icyo ariyo myandikire. Asa n'uwiyenza. Afite amashaga agasa n'uwiyenza. Oya, ni ukuvuga ngo buri ubundi abarapira bameze nk'aba messenger nyine tu. Uzabona ari abakunda kuririmba. Njye ndirimba so y'abajama nyine n'uburyo tuba tubayeho. Hari abandi bakunda kuririmba lifestyle ihenze, hari abaririmba gospel nyine cyane cyane ibintu byaje nk'ibyo kubwira abantu iki sirangiye n'iki, hari abakunda kuririmba wenda. Nyine buri muntu afite ibintu akunda kwandika ariko nuzaye ni content yose nandikaho tu. Yeah, ni fresh sana. Ukunda beef se cyangwa beef ni ziko yubwira nge nya numva ni ibintu mani biri personal like yuvuze nk'umuntu ngo mutera ponyoto ariko nawe bagira rusange mani rwa ngo lyrics uko ubundi nuko sinzi ukuntu abantu umva rap uko nazanditse ntago ariko direct ziba zisobanura batera punyoto bagira amazinda nyine cyane kuvuga ko abantu bibagirwa vuba nyine tu
ubwo nyine ibyo rabizibyo biri muri facts za ponyoto ni bose se cyangwa hari oya genda nchatse kuvuga abantu muri rusange nyine ko bibagirwa vuba haba nyine ibintu byose waba habibagirwa vuba nyine na ibyo akora byose ngushimisha abantu bibagirwa vuba so muri iyo ndirimbo hari nahandi hano avuga nyine like irimo amagambo menshi arahuvuga ngo ngondeka nkumeze ndirushati ngo njye kwishaka Yingitumaze kwarapanda cyari rushati babyizi yo wishyize hasi. Kwera iki ari byo byiza kwishyira hasi kuruta kwishyira hejuru bakubone cyangwa se babone. Ikintu nzicyo muri muziki wishyize hejuru ntabwo maramo igihe. Kubera ko trend irarangira ariko njye mba numva naba nk'umusani wibiye byose nyine hari quality. Buri gihe ubunziho nyine idahinduka kugira ngo no munsi we byatumbagiye ejo biri hasi. Nyine mbwira abantu ko ahari ejo hajya n'undi. Byarutwa nyine akagenda gakya koko nyine njye mbona abasani baciringa ariho batinda mu kibuga buri game ariko kuri uvuye kuri umwanda nekereza ko wenda niyo stage wari uriho kumva kuri rushati ko usohora mugo it looks like wari wamaze guhindura ibitekerezo wanabyimbye utangiza interview ya Kanye West avuga ngo nta nama wangira iriya track ni nayo filosofi nawe ufite biriya bintu Kanye West yigeze kuvuga muri interview urabyibuka avuga ngo nimba nkurusha ibiceri gutungira inama n'ubundi ni ukuvuga ngo abantu bafite ibitekerezo byuko abantu bose bagomba kumera kimwe kandi ibyo bintu ntago nyine ntago byatuma isi nyine ibaho kuko isi niyo mpamvu abaho umukire n'umukene ntago ari uko twese tutagabana ngo turinganire buri muntu agira nyine imyemerere yiwe njye imyemerere yanjye ni nko gucisha make ariko nanone nkagira nyine imyemerere yanjye undi muntu atahindura tu cyane cyane ko nk'aka kazi urebye nyine mba ngendera ku buryo na settings ntago nyine mba ngendera ku indi mind y'undi muntu biba cyane cyane ku banzi bari independent nyine niko abenshi baba batekereza so rero nyine abantu babibona nabi iyo umuntu yigenga igihe cyose even ni wanye wigenga ibona nabi ariko bimanaginze neza nyeka kari gukora ati wisanzuye uko nkubi ikintu cyose cyatse ndagikora ariko nyeka ko nkuko nabiririmbaga nyine hari nk'ahantu waba uri ntube waririmba ibi turirimba nyine tu wafashe umwanya wo kwiyumva cyane ari amagambo babo yarafite ikibazo ashaka kubaza ariko wenda ko niko kanyuma kuri iyo introduction yo muri mugo West avuga ko aravuga ngo I only listen to young people kandi hano twe tuzi ko abantu bakuze bafite experience urumva icyo navugaga abantu bakuru ntago nuvuga ngo nk'umuntu mukuru nta kintu namubwira ko abanduta ariko nshaka kubwira usabibona nko muri korabu nko mushaka kubwira umuntu turi muri muvi imwe tugakora track ari ibintu byoroshye turi gukora muvi ariko wajya kuzana nk'undi muhanzi uri hejuru yanjye ahita yumva ari ibintu birebire nyine navuga ko new generation nyine twe ubwacu nyine twumvikana kandi twe twageze ibintu nyine kure kuruta uko kuko nyine ubundi nyine abantu mungana murahuza tu okay wavuze yuko wowe bisaba kwishyira hasi kugira ngo urambe muri game cyane cyane uri umustar iyo uri kubona melody afashe nka video hagati shyiramo ngo there is no big three there is big me ukabona ari kuvuga uti nimba muzane muce ishaka nyafukunda n'ibindi bye bitandukanye ubifata gute mu gihe ufata yuko bisaba kwicisha bugufi kugira ngo urambe muri game nyine ubundi mu Rwanda ntago baramenya ikintu cy'uburigend even niyo wakora ibikorwa bingahe ejo umuntu ashobora kubyuka akagushyira hasi nta kintu bitayeho niyo mpamvu tugomba kuba serious kubera ko ibi ni ibintu nyine umuntu wese ataza kubwira kubera ko nyine ubundi bariya nta nubwo abagomba kubavugaho nyine tu kubera ko ni abantu bakuru mani ku rwego utakumva njye nemera ko umuntu wese nabyirutse numva imiziki ari umustari tutajya mu mitsi nyine tu kuko hari impamvu nyine aba yitwa ko yigeze kuba arenze hari igihe yigeze kuba ari gukora nk'ibyo uri gukora kandi uburyo twakunze the ben umutima nyeka ko wari munini kuruta ubu dukunda melody kuko bari abasani benshi kandi kera twakundaga umuntu nk'imyaka umunani igashira sinzi rero nk'ubu myaka itatu cyangwa ibiri ko aribwo nyine ngemba mbona bidakwiye ahubwo wareba abandi mu nganya imitsi nyine nonese wumva yuzuye ikoroboyi wumva ko nabo muringaniye nyine hari ikintu kimwe mu Rwanda none mugomba kwemera niba umuntu arenze mu gihe cye mubyemere ariko nta muntu mu Rwanda ushobora kuvuga melody ngo abure gushyiraho the band kandi ni abantu babihuza ntabwo ari abahanzi babihuza ariko melody muri ino generation ararenze kuko arakora muri ino generation niba udakora ntabwo uzaba urenze ahubwo uzaba uri legend uri kumva kuko nk'ubu mu Rwanda tugomba kwemera ko hari aba legend tukabubaha
ariko mukemera ko hari nabantu bagezweho yego melody agezweho ni ari numuntu legend kuko azatinda mu kibuga nyine tu kandi inzira zarafungutse azatinda amafite ibikorwa ntabwo ari kwishakisha kuko ikindi giye mu bwo muzafata mu petit form noya mu mugeranye na melody nayo bibinambara ubwo ngubwo none ushatse kubwira melody ati weye ujya mu mitsi n'abantu munganye imitsi nyine wamubwira nk'abantu bo muri game nimba ubwo wenda kuri the ben yabaiherereye ku kabari ubwo none ubwo ngubwo yajya mu mitsi n'abantu melody generation melody bundi baravuga ngo nta mwana wiherera ku kabari in fact okay nuko ari umupeti wenda kuko nubundi batemerewe kuhanywera urumva iyo ushatse kwiherera wanywera ariko nubundi abantu bakuru niho hantu bakwiye kwiherera rero bavuze yuko n'umwana ajya mu mitsi n'abo bangana ni ukuvuga ngo nka melody urabona the benny uburetse melody ngo bajye kumwereza kuri kantine sinaze se yavuze ngo najye mu mitsi n'abo bangana ni ukuvuga reka mubwire ukuntu ibintu bimeze melody oya the ben medi na ba king james ni generation imwe bajya mu mitsi kwabona ba tom cruise ariko melody na mubyuka neza baga muri za super level nyine generation ye nta muntu undi bazamukanye yakuriye munsi yabo nyine ari kubabona atarabimakinga ariko ubu ngubu ne ba ken solo ni babazanye ba juno ari biragoye kubona umuntu bajya mu mitsi melody yari generation imwe na ba christopher let me say ariko yageze aho abaha intera nini cyane arabasiga kuva yatwara primus ku maguma superstar hari n'igihe cyo yamaze Christopher muri Kina Music yanga Christopher yaba ari generation ye undi muntu ninde buriya nagisase Ya in fact gisa kinganzo ako namwe mushyira no I mean generation hari ibintu tureba hari uvuga generation ariko nanone nane abantu twiganye bareba nibikorwa abo twiganye ariko points zo kuvuga ngo ntagwangiranya na bushari ko bushari yaje mbere yanjye nanjye je narakoraga ishi buratwa muri movie imwe ya drill ahubwo yabimakinze before yacu nyine yabikoze mbere yanyu so ukoze hasi unyibutsibuye cyane ko twese ukiriro kuri track yawe yitwa mugo bavuga yuko muri ya track yitwa mugo ngushobora kuba warateye ibuye ku gisenge ushaka kumena amategura ugahamya mampure yo hanze Abangaba batinze hano babivugira urabona ibyo bintu bivuze waranabye expectingaga cyane sinzi uhanga wakoresheje hari ukuntu Peter reka ngufashe tukira abana twagaraga ku mukingo tugere turebe ugeza kure uri kumva ubwo ubushobozi bwa buri mwana niho bwagaragara tutari ku kabari tutari ku kabari turi ku mukingo ngo wariherereye paka munsi y'umukingo ngo dumbure urumva ubwo ziyo sinzi niba uri uyakane ariko urumva njye wagira ngo hasha ko harimo umusore wakoze bifu yawe ukamutanga nko gusora yisuze ko hari ukuntu wakubise uravuga ngo ntagire inda peri njyewe atagira inda pizi nsambiraho ucisha mu murongo ibintu bya rebo urumva ariko it was so much of ish Kevin when you come to nta hantu bakibyina man boros inkoko uvuga ngo hari muri rapari cyo bita punchline ariko kitari straight to ntabwo biba ari ibintu biri noza ahubwo bo ibyakurikiye basoze kubigira nka DC iri serious kuko biriya na washobora kumbwira ibindi ariko bijyanye na music ariko bitari kuko nyuma aho byaje kubyara ibindi bitararangira fresh ariko irangoma nayikoreye muri trapish narayanditse mbere yuko trapish bayishinga niyo mpamvu kubwira ngo urumva njya muri trapish twagiye tujya gukora kuri album none se mani byari nko gusupportinga ni rebo kuko ninjye umuntu wa mbere wakoreye ingoma iba yiti mani yego trapish nje naragiye dukoranye n'umu producer waho mumva afite touch mpitamo kumukoraho ingoma zindi nari nsigaranye ntabwo nyine bo uburyo nono dis yabaye n'ubu si nk'ubyo navugaga nsigaye mvuga ijambo ngo batera ponyoto ugasanga yiri ikintu cyose mvuze cyacyo bavuze kitakijya straight ku muntu mufitanye ikibazo kandi still na mbere narandikaga bolo zishobora gutusha umuntu ari wese ariko navuga ngo nyine babitekinze foko mugo yari meze nk'umwanda tu kuko kuri album yari muri gene z'umwanda nyine ni bori bayanditse nyine navuga ariko nyine muri rap ikintu gitungurana n'uburyo abantu nyine bashyira ibintu ku rundi rwego ariko nyine twese tuba tuhari abaperi tuba tugomba guhagarara ku bintu byacu the time nyine ushatse kubikiniraho none tujya mu mitsi yanyayo kabisa yabaye nk'ugusubiza rero ubwo ni Holix turimo kuvuga to him ntekereza ko ari ibintu wenda yari akeneye nubwo ntamuzi cyane kandi we yari straight aravuga ngo hari uwo numvishe mani ngo wanditse ngo
ngo ntarebo mani ntabwo nosoyeho gatoya n'ikintu giye byanyeretse kabaniga bafite na heti isanzwe ngera studio barabaji bose twakoreragamo ariko tutarahura uniramo n'umunsi n'umwe ukahagira nk'umwe havuye nka saa yine nyine twamaze kuba nk'umuryango ko producer warabizi imana nabimaze kuraho ingoma harya yitwa nde producer wako hari n'izisohoka kuko yasubiye yose tumaze kuraho ingoma zirenga 15 ko byari buri munsi tujyayo muri bo n'abayishinze nta ngoma bagiragamo junior y'abakore kubera kutizera skills z'umuntu hanyuma rero njye ntagiye nigeze ndwana n'umuraperi ko naravugaga na The Trap sinkeneye rebo navuga ko umuraperi adakeneye rebo kwa ko rebo zimwikira njye navuga gahunda izino rebo zindi nyine tu kwa ko iyo zigufashe ziguhindura kwa za trapish nta man mu buzima bwago nigeze ndota nge ndisinga nyine umuhanzi mugenzi wanjye ko everyday nawe agamanganye n'itangazamakuru na game yacu haba ere haba zaki cira mu kasoro gato ahubwo dede ibyaje mu ahubwo ikintu cyanunguye ni ukumva umuntu avuga ngo rebo kandi man muri rap nta rebo haba man abari nka team bro nk'ubu nka turavuga ngo kavu ni rebo ariko ntabwo irageza ku rwego nyine ishobora kugukorera ibya rebo ni team tadufite director dufite producer twese tugapushingana tugakora ya mirimo abandi nyine bo bakora nka rebo nyine tukamenya dufite umustylish wacu iyo ntago bari rebo rero ahubwo nyine nibwo nagiye kubona ubaze ko ufite abantu bashobora gukora this muri Stuman ukaza nibayikumvishe muri codingira kuri mic nyine baba bakubitse igihe kinini cyane cyane ko cya gihe ni nabwo nari ndi gushininga cyane ubwo rero nyine bro bashyizemo ugomba kugira ubwo rero hari ukuntu wavuze ngo umuntu bakwiye guhangana n'umuntu bari kuri level imwe nahise mbona nyuma nawe unkoreye ibintu bitajyanye n'iyo mind uramusubiza holix oya ni ukuvuga ngo iyi ni hip hop bro machine nenoza mnema disinga machine gun kelly ntabwo ari uko machine gun kelly ari umwana byatari kuri mnema muri hip hop ntabwo umuntu mungana yakubahuka ahubwo ujya kubona ukabona nyine abo peti bafite ishazamani ariko muba munaziranye ubupeti bwose bw'ubuhanzi twatangiranye nibo bimekingi mani uba bumfite ishaza ku buryo uzabibona nk'iyo bari kurwanya ba melodi ubundi ubundi busa ntibwagiye kuri sayidi kuko mani igihe kintu abagiye banjye bose babe bari tayari ariko ubuhanzi butigeze bubimekingi rwego umuhungu agomba kuva ku mugati disiya iyi myaka yose ni iyanjye ntabwo bishoboka komeza wibyibuhire uri kubaho ngiye ndi mu gihe cyanjye uri kumva aho kugira ngo ndwanye nagufata ukuboko bro kuko uzi kwigaragambya mu matora ibaze iyo batoye uwo muntu noneho ingoma irakururira nk'ubungubu uyu mwaka nuko nanze kugusuzugura ubundi nabuze ko nzakora interview ano mezi atatu nashira kuko muzatinya kumpamagara uzaba uri ikindi kintu azaba yegeranyije ibintu bavu mukusanya ibibazo oya yewe ngiye ni ukuvuga ngo wi profite kabisa ano mezi atatu ziyo ndaba mujyanye ugiye kuba nandika ibibazo kuko ntabwo nari nzi ko ibintu biri kuri urwo rwego wowe mumubaza ngembe nandika turi muri press conference y'igitaramo cya baba wabajijwe ishkevin ibintu yakubwiye imini yaririmbye muri bwebwebwe avuga ati nigaziranye ataka nkavunagura imbwa muri waruntuza n'ibiki n'ibiki uhita usubiza ati rero njye biriya ntabwo binteye ubwoba ngo we naterwa ubwoba nibyo nzamusubiza ubundi bani disi njye ntababeshye wenda nyuma y'amezi muzabimbwira ntabwo ndabona umuraperi twahangana oya ariko se urakubihagana ndi kuvuga muri generation yacu reka mubwire si byo umuntu ubivuga si byo reka mubwire si byo impamvu dusanzwe tuzi ko ari iti zo mu kwandika ingoma isanzwe ariko ntitujya mu guhangana mwana nigabaziyanura bro kuko njye ntacyo mba mpumba njyewe ibintu byo kumbwira ngo revo ndiho ngo baramfata gute bro kumfata ntabwo waba indeba njye mba ndi mu kazi bro uri kumva mba ngomba kujya mu kazi hip hop ntago twe duharanira icyubahiro mbere yo kuvuga ngo abantu barakubona gute niba mubizi iyo umuntu umwe nyine asa nk'ukuganza ugaragara nk'umunyembaraga nkeya so twe ni ibyo navuga ko ari nk'ayo nsinzi yacu tu iyo uhagaze ku cyubahiro cyawe ukerekana ko nyine nawe utari agafu k'imvugo rimwe tu nibwo biba
nibwo uburuwanya kuko impamvu none bibina bibintu byose by'amabivu ubuhoro uririmba ngo mu king of rap ngo ni ngiyo we njyana none bakumva peti ya gutonda bakuherereye ku gahanga ubwo none akavuga ati se kuri goti wiri kuvuga ngo uri goti akaba ari kukurira ni ya nari ni ipusi ubwo rero icyo kintu nicyo gituma nyine buri gihe uzabona umuntu w'umuraperi nubwo yaba arenze gute peti yose amwuri yagomba kumusubiza hasi none ubwo twitege se iba ari uwifunze cyangwa ifunguye kuri Kevin ko watubwiye muri press conference ati ngiyewe nagira ubwoba ibyo ngiye kumubwira twitege iba ari uwifunze cyangwa ifunguye ibira byo muri press conference niko bikimeze nyine Nacara hindu. Uri kubitegura. Oya nago mbitegura. Je ibintu byanjye barabiteguye. Yabiri tayari. Ahubwo nuko nyine hari je nago mpacha ko biba nka hari byo byanzanye muri game. Mugomba kuguma nkonja nka sori muziki. Ariko anytime ugomba kwicara ziko nta mahoro ufite. Aho cyo ikibazo ufite nuko wavuze ko nta kintu ufite cyo gutakaza. Ariko numva this zanyu sana sana ziri aho Lixa gukorera. Atangiye kurenga imipaka. Usubye ko nawo baba yirenze. Oya nje ntare ndande. Wowe ntago baba yirenze. Je nago ndaye. Bisubira muri kuko wewe uririmba ibintu bigaragaza ko muri genge yabo sindi bubijemo cyane wenda zabyisubiza wewe azavuga reactions ariko hari ukuntu ugaragaza ko muri genge yabo harimo umuntu ushobora kuba yanda Horix sibyo yanda Horix nawe wumva ko yinjirira girlfriend wawe agatangira kuvuga kundesho ye urumva Ari nokuvuga ngo ari nuko nazana moni wanyu harya ngo ni nyarufunzo ni girlfriend isavuga ko ari muremure cyangwa ari mugufi ngo ari mugufi ni mugufi se ari kuvuga ngo ari mugufi ngo bashaka kuba bari ku kwazima bibi n'ibintu mwe mwumvise uri kumva byo mwumvise before no bayumva nabi kuko ari nabo nabonye bavuga ngo yahoze muri genge ntago yigeze aba muri genge yacu manje oya ahubwo we yabaga muri trapish ni ntago yabaye muri genge yabo kuko mani genge yacu irafunze ako girlfriend yawe yaramuvuze n'indesho nta ibyo wumvise ntago ari byo yavuze none si wanyu ntago ari rufunzo eka wapi ntago yitwa ntago yitwa Francois ibyo nibyo amazina ahubwo mvi ikintu kimwe uri kuvuga nge ntari kukubwira nuko ibintu beef isobanuye nge mba byumva 100% ibyo wumvise ntago ari byo kuko najya kubisobanura ko ari umwe wanje nago nabivuga kuri TV ariko ibintu wumvise haba ibyo byose aba yatakamo n'abandi bagenge banje ntago ari ntuza gusa ariko iki nakubwira ko ntago turarengera tugiye kurengera rwanyu ubu nibwo mugiye kurengera muri umuraperi yinjire girlfriend wawe kandi Kevin ngo yakuburisha ni wanyu bakakubura bro nyine we ni kimwe we nibi kipitse inzira ndira n'indi kinema n'ufite igihe kibazo ariko jewe reka ngukore no mu ntoki zewe yakomerera jewe yakubwira ko ubu nkoze mu ntoki ariko mezi atatu ntago ubwire impamvu ukoze mu ntoki ugeze ukore mu kibi ufite ubushobozi ongera kubera ko mani nyine uri kumva nge mu gihe aranyatatse musubiza menya ari akera like 4 days ariko mbona bashaka kubigira ibintu by'akavuyo nyine sa nk'ubipoko ko na mfite n'izindi gahunda ndi kwa no kwa album yanjye ariko shaman umuntu uza hano barabagira inama kubera ko kabisa oya nge impamvu ukoze mu ntoki urumva Mani watumye twongera kumva ishe Kevin wa nyawe kabisa. Ntago muramwumva. Mani yakubise verse. Ifite imbaraga. Ya bira bibaho bira nubundi. Ari zero trap akosheje agatimu. Era yitarukirije. Atira yitarukirije yitarukirije. Mani watumvise ko yakubise boro ka. Nyine ubundi n'ese rap se yari itangiye kuzima mani. Wenda kubwiye ngo walaye twa twagiye kuza. Ibintu abaniga bari bari kurapa bro. Je wabona abana bizi muri genge ari ubwo niba ndi barapaga deka twumva ibintu barapaga ashaburetse mana abani gashaka kunda content uburyo bagiye kwingoze bo yatubwiye ari ubwo ndi barapaga eh nabantu benshi nyine hari ukuntu hip hop itangiye gucika intege bisaba ko haza amandi maraso mashya ariko navuga ko nk'ibintu nyine biri gutegurwa sha nta kintu murumva bro na mabara happy kabisa yego na so sap itwa zero turi kumwe muri the choice live kuri Sibo TV izere ko mukomeje kugiza cyane abantu mudukurikiranye by the way afite brand new track yakoranye na Dr. Nganji and it's going to be played on the choice live no nanga DJ Mo if you got the tune played for the people we'll be right back to the chamu fite nibo mfite ikibazo send it to your WhatsApp chop the thing Mr. DJ let's go Gwa Makombe, track ya Dr. Nganji, ari kumwe na Zio Trap, ladies and gentlemen, we're back. Tunero no guhikaze muri studio Dr. Nganji himself, yo. Dr. Nganji. Thank you so much, thank What's you good, so much. What's good, my brother? Everything good. Uri kure yanje kabisa ubundi bagukoze mu ntoki. Reka tumugukorere
Nganji ni n'amahirwe kumukora muntu cyane ibaze ko Nganji igihe bamaze nko muri game n'ubwa mbere dukoranye interview ya n'ubwa mbere ariko ya hari n'amahirwe twagiye tugira kera wenda umuntu akaza kubareba wenda ya ntibikunda ariko ukatubura se eh tukababura ariko Peter reka nkureke ugiye ngurugero mfite mfite urugero rwa hafi mugikora ku Isango Isango ya nigiye kubazana indirimbo yitwa Zombie ya Bushari video ya mbere ya Bushari ah baramwe ati abantu ntago bazwi bya wabonanye se nabantu kozi ngende ibuka nkora interview ya mbere na Bushari na Slum na Betray bari bari kumwe ninje wahamagaye myself nabonye aka video ka bari bari muri part I think it was Betray cyangwa bari niwe bari kumwe sinabashije kubamenya and then chaka nimero yo ndamuhamagara ku ka video kavugaga ngo shwishwishwi gambere tubuzumufasha ngo za wa nicyo kintu kitanga ndavuga ari iyi movement ko muri dasanzwe nge numvise ikintu gishya tu muri nge ndavuga reka basu ndabahamagara baraza muri studio ari batatu nge nari nazi na Betray ko niwe nabonye muri ako ka video so now gawe ngira ngo abantu nako bari bakuzi cyane abantu baje kukumenya bari bamenya ko ari wowe ubiri inyuma bamenya ko ari wowe ubiri inyuma ariko uyu mugabo yakoze akazi katoroshye bro nibyo nangiye kukubwira ngo abantu nubundi babonye nganje ariko tubirageze tuvuge bice mu byo yakoze abantu bashobora kuba batanazi cyangwa se banazi ariko batazi ko ari uyu mugabo nganje ya producing ze Kenya trap officially ngira ngo nicyo kintu abantu bamuzeho cyane bari abasore bose ko ari batatu wenda wa hari n'umujama wacu ejo bundi wavuye hano ufite track nziza na Bushido ni wa Ice Nova yawe ni umuhungu wawe sana ya mundi nyitangira music byari bigoye bya danje kuko akenshi wasangaga wenda uhuye n'umunyamakuru arakubajije ese wakoreye uwe muhanzi uzwi kera hari abahanzi wenda babaga bavuga ati wenda nko muri hip hop ni mutakoreye wenda tough gang utakoreye abakiye ntago uri on market ariko naje kwisanga ndavata oya ntago ari ngombwa yuko umuntu yahora kubwira gutyo ngo abantu batazwi ushobora gukorana n'umwana ukizamuka ukamusunika akagera kure byatangiye ariyo idea nyine abanyamakuru icyo gihe bampaye ingufu zo kuba nakora ibintu bitandukanye kuvuga tereka umuntu none naza n'ikintu gitandukanye on market bibe ngombwa yuko wenda bashobora kugushaka babushari wenda before yuko babu kujya mbere yo kugera mu mateka yabo abanyamakuru natwe tugira amafuti menshi mu kazi kacu usibye ko bavuga ko wenda amafuti y'umugabo ari bwo buryo bwe usibye ko ayo mafuti ati njyewe sinyita nk'agashya kubera ko every family buri nta muryango buri kigoryi niko abanyarwanda bavuze wajya mu bakora ibiki usabura you know nituvuga mu banyamakuru no mu badija abamo ibyabo no mu bahanza abamo ibyabo no mu batwara moto sinzi mu bayobozi twumvamo abaye ruswa si ibintu bishya ariko aba artist natwe tugira mistake urumva ko abantu hose ngengarukamo tugira mistakes they tell you ko every station igira system yo kwakiramo ibihangano baka nk'ubu ngubu urabona nk'aye ngengora muri the choice ariko sinzi ukuri indirimbo zikinwa hano ho byura ni kuri TV uri kubibona sigeze mbwira mucyo ngo shyira mi DJ muri ngeze mubwira ngo shyira mi rero bakakubwira indirimbo zijya kuri station gutya ukanga kubyumva wowe ugashira guca mu gikari ngo amagare babu mbwe mani ngiye ko mfite kandi urabona ko babantu yicaye ukanda play biragoye na niyo yaba nabishoboye ari umuntu uri kuri radio ufite mixer ariko bose akubwira kugira ngo nirinde amafuti sinshaka ko umunyamakuru wakira indirimbo hari systems ana track abigende kuri wasanga batist twe turabyanze cyangwa kwibonana na babu mani iki kintu cy'abantu bajye bakiri respecting rimwe n'umwe ugasanga na babu na wagufashe nabi ko yumva kuri kumwinjiza mu nshingano zitari izi wenda kara agacimo ko kubwira n'abandi bapeti bakiri bato bafite imbogamizi zo kubona promo nkuko zeo trap yavuze ko yaje ahanganye n'abanyamakuru nkuko Dr. Nganja avuze ko yazanye ibihangano bakamusubiza inyuma mutagira ngo I'm speaking from nowhere n'agahinda abajamano baba bafite mani oya ariko biranigisha abantu bajya
bajya bitwaza abantu muri jani yabo y'umuziki cyangwa n'ibindi bintu bakora nta muntu wakubuza success yawe icya mbere ni wowe ubwawe ugomba kwireba burya niyo umuntu yanagusubiza inyuma ariko uracyafite inzira nyinshi nko muri media twabivuga nko muri media hari channel nyinshi ntabugomba kuza kuvuga ngo kuri radio imwe bagukatiye cyangwa kuri TV imwe bagukatiye hari ndi TV ifunguye in fact nibyo ngiye nakundaga kubwira aba artist ngiye yo nahuraga n'umu artist akanyumvisha track isinyicurange namubwira ni bro nibiguca intege jwa kuba ntayikinnye ariko sindi kamara hari abastari benshi mu gihugu tutigeze duhura kandi babikoze gerageza ahandi kandi uyu munsi ndirimo cwa kuba ntayemeye y'ubutanga zayemera ngo njye ahubwira kandi nibinakwice mu mutwe nugeraho mutekeze uvuga utariko ko Peter atakira indimbo yanjye na runaka kakize bankoreye inama no unarebe icyo ukora uba force kwikina ku ntege ukora iyindi track nyine wenda se kuvuga ngo bamafaranga something that I don't support nago njya mbyemeza nago njya mbishyigikira ariko ukora iyindi none ya danje pushinge n'ucike game nicyo navuga ya straight to the point wavugaga kuri babushaki yego muza bavugaga yuko mu producer wakoze neza rwakoranye n'abantu bazwe then uzana babushari mwari musanzwe mwarakuranye cyangwa n'abantu wabonye gucwa na karabira guhura nabo in fact njyewe natangiye music kuva kera ariko ngera aho mbigira business mbigira akazi kanjye ka buri munsi full time rero mbigira full time nk'akazi na ahantu nkorera hari open ku muntu wewe wese uza ikintu niyemeje gukora navuga ati ushaka gukorera amafaranga yego ariko ushaka no gukora umuziki ukunze bikagufasha gukora n'amafaranga neza na nishizemo icyo kintu cyo gukora umuziki nkunze nagiye mbona abartiste bakansanga muri studio nkabaha amahirwe tugakorana niko kuntu nagiye mbonana na babushare ntabwo mwakuranye ntabwo twakuranye muri sikaritse zimwe ntabwo tuziranye mu buzima busanzwe ngo twize hamwe kuko ni n'abatoya kuri njyewe ariko nakunze uburyo bashakaga ibyo bintu nka bushare hari indirimbo yaririmbye yitwa Tabati yajyaga ava Gikonda akansanga ahantu nakoreye bwa mbere Kabeza akahansangaje n'amaguru urumva rero uwo muntu ukwereka yuko icyo kintu agishaka nta kuntu nawe utakorana nawe kuko ni inzira imwe nka studio yacu bayita Green Fair Music ako sloga yayo bayita same boat same destination uva n'ubwato bumwe tugana ahantu hamwe yego nimba ushaka icyo kintu why not tutakorana se tugatera imbere ya Green Fair icyo gihe hazaga Bitre Bushari Amalone abasani benshi babishakaga gukora barahanyuraga even the trap yarahageze twaragiye dukorana kuva kera kuri ino ndirimbo niyo mahirwe nagize ndavuga ati zeho reka dukorane ndabona abantu uri mu kazi ariko yanditse jane uyu muntu ashaka ikintu why not mutakorana wavuze ko siroganya ari ubwato bumwe and same n'icyerekezo kimwe ariko harabaje kuva muri ubwo bwato twebwe hari ibintu ngo sibosera hari ibintu abantu babitiranya uravuze ngo pilot yasigaye ari umwe se hari ibintu bisigaye mu bwato ari wenyine ariko it doesn't matter ari we ubuyoboye se urumva hari iri kibazo abandi bagenzi agenda afata abandi bagenzi oya hari ibintu abantu bitiranya muri music business hari way wenda ya kera abantu wenda bashobora kuba bari bazi ariko twebwe ikintu dukora project ni nk'uko nguko nakoranye na Zeo tugakorana kuri project ntago bivuze yuko ari muri Green Ferry cyangwa nta nubwo bivuze ko ari out ya Green Ferry he's a partner muri ako kazi ni umu partner tukoranye project igize akamaro kuri we no kuri njyewe why not ni ya same destination twavugaga ni kimwe na Bushare twamukoreye album zya muri eshatu bivuze yuko akazi kacu gahuriye kuri izo project afite ari free kuba yabona undi muntu wamufasha nimba wenda ngiye mbashije gukora project wenda umuziki ariko wenda afite undi muntu wamukora video afite undi muntu wamufasha wenda mu kubonera ibiraka mu mashow
rumva ni bya bindi no zavugaga lebo bibi lebo ni team abari team abari team ntago bivuze iyo company ni company y'umuziki ariko habarimo ibintu byinshi music ni ikintu kinini irimo business nyinshi zitandukanye kimwe uko nshobora kugira hari umusani wa Green Ferry twakoranye wenda project bikaba ngombwa yuko Philipita mubera DJ cyane urumva ni partnership ikintu twaturimo no kuvuga bya mu muziki ntago bikenewe yuko ustikinga hano muri iki kibuga cyo mu Rwanda dukeneye partnership tukateza imbere muziki wacu ukava hano kuko dufite intege nyinshi zitandukanye ariko partnership irabura ugasanga abantu barimo kurwanira muri iki kibuga hano kandi uzazenguruka wakoze indirimbo uraza hano ku isibo birangire n'undi namara gukora iyi ndirimbo aza hano ku isibo azenguruka agiye wenda ngo kuri TV birangirira aho ngaho ariko igikenewe ni ukuterura icyo kintu tukaki exporting hanze kikaba nk'ikawa yo mu Rwanda tukaba ati music iwacu iratera imbere igihe hanze cyane ko n'isoko ryo hanze y'u Rwanda ariryo rinini kuruta niyo wajya mu bindi bihugu uzasanga Kigali ari ntoya ugeranyije wenda n'izindi capital ariko nose ni ukubita muri venue wenda tugasanga dufite Kigali Arena yonyine uzahora ikubitiramo se biragoye yaho ukeneye ibitaramo byibuze 80 ku mwaka uri umusana ese wowe nganje ujya urapa natangiye ndapa nka Bushare yansanze muri studio ndapa ariko tambwira ko gitari wayicanye mikoro wari pishaga warayicanye se wayifatishije imbago ya n'ubu ngubu nshatse nagaruka mu gakino uri uya muhungu wagaze arabafite ibintu by'ibibiti amugani wa zeo wabata amugani wa zeo unyibeshyeho wabona nanjye bise gukurira ariko aho natangiye guhura n'aba artiste nkasanga wenda Sam Bandusha Skills wenda mukurapa nabibarekeye kuko njye ndapa ahanini byari kwifasha muri skills zanjye za music hari igihe ntabaga mfite aba artiste bo gukorera so mfite ibikoresho muri studio nicaye muri studio so nka compose indirimbo yanjye nkayiproducinga nkayirangiza nkumva ukuntu bigomba kuba bimeze the sound nkayigira kuri njyewe byaramfashije cyane kugenda nevoli wa muri music production kubera nyine nabaga mpari ndimo kwitestinga muri practice nabo byasabaga guhamagara umuhanzi ni byo ndi navugaga nta muntu man kamara uwo muraperi nabura uzabyirapire abirenze ugomba kuba umutete babu back to zero harya genge yawe bayita ngo iki Kavu Music Kavu n'ukuvuga kuvuga kenshi kiriya kizina Horix yabise kirenda kumfata mu mutwe bya danje n'ukuvuga Kavu n'ukwifata cyane cyane so wowe se ni wowe wahaye idea nganje ni nganje waguhamagaye take us back to the situation mujya gukora iyi track nukuvuga ngo ubundi aba producer benshi turavugana ariko akaba hari nk'igihe nyine tudahuza mana kera nabaga ndavaire bigiye cyose ariko nk'ubu ari nk'umuntu hari nk'aba producer nka batatu tumaze nk'amezi atatu dupanga tutarahura nkabonekeje we naboneke nkaboneka noneho ariko hari aho biba ngombwa kuno iyo projet ibiri emergency ugomba kuza twaravuganaga kuko stira arabizi twahoze tubyina n'ingoma za Kenya Trap nyine inambaye n'ubundi igihe nayisevingiye for sure muri abahungu ndakeka turimo kabisa na gang yose icyo gihe ntanganje yayishutinze ni naho nafatiye namba ze wewe na Snow ni naho hantu nyine navuga ngo twamenyaniye noneho ubwo hari abati penarinzi babyinaga trap sana biswe ni iryo zina babye ari byina trap nyine niyo yari yo kabisa nawe wari muri byina trap nasura byibagiwe none Philipita uziko dukoresheje na interview cyane kuba twara huye cake ko byina trap bajyaga baza ari benshi dukorera rwoje ari benshi no muri interview urimo we na Irene kabisa uziko mise ngo nako abatandukanye mana reka nkubwire one thing to me you ku ruhande rumwe amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe ku ruhande rumwe ibyo bintu nashaka
nakwikubwira ari abantu babona ko wakoze mistake kuri show ya platine wari wambaye nk'abaniga bose mu bana muri genge nge ninjiye muri show uri kuri stage abaseze wa trap winjiremo hagati ariko naje mo hagati kabisa twari twiyambuye azi wa trap nuwe no harukuntu mwese mujya kugira dread twese ama dread bafite n'ukuntu bajya kureta no no aba peti bawe sasa harukuntu ari nabo bazi imbere baga performing cyane yango wewe waragafashwa ari mwigaragaze oya no kuvuga ngo turahypinga na tu nawe nkaburi yagiye kuririmba indirimbo ye ushaka kumva ndi kuyiririmba cyane ukagira ngo ni nkaho ari yanjye kubera nyine uzabibona cyane cyane haba na bakinya trap abari movement bro uko umwe yatsinda niko nanjye nyine mba mbyishimiye shawe warabitoye kabisa hanyuma nduvuga ngo nyine guhypinga stage ni ibintu byacu iyo tukubyina turabyina tukagendana kuko harimo n'undi mu member umwe nawe twakoranaga bro I'm so proud of you man narisko byina trap byarangiye gutyo arinjira mu umwe to be honest nago ngubesha ari ibintu abantu bajya bakora akavuga ngo harya ngo ni we babu umuntu yibaraguze to be honest nge ubu umuntu nabashaka kuri recognizing muri Bina Trap nuwitwa Nkonje uriya ari wo bakenye kuri screen yita Mr. Giswahili nawe turacyari kumwe harya uriya muremure yitwa nde Chaka Chaka ni umuririmbyi right ko Chaka let me tell you nabonye iyi track yanyu rwa makombe arimo muri video no mwitiranya n'umuniga wanje wakera w'inyakabanda wo mu nyakabanda noneho as ndi kumva indirimbo za trap nzireba ndi ku mashini nza kugwa ku ndirimbo y'umuja musana wawe ndona ko ndirimbo ziba ziplaying muri background noneho wazamo hayi sura ariko sinigeze kwibona muri video ya rwamakombe ndavuga nawe ni umuririmbyi mbo nsoma n'izina rye kuri YouTube bari amitamenya ko ari Chaka Chaka sona mwakiriye hano ariko ya dukunda kuzana kenshi oya hari Friday tumaze kuzana nk'inshuro ebyiri ya mani ndishimye kabisa byina trap numvaga byararangiye birashimisha ubundi ugiye kureba nka byina trap movie yakomeje ariyo Curve Music ahubwo nuko byina trap twarabyinaga harimo abandi bafite indi mirimo abariyo bajyamo ako kuko twaje tuva muri ibice izina ryaguma gukwarya nge mvuyemo na ese nkora Curve Music abari ikomeza I'm so proud of you God bless you Curve ubwo nganjiwe icyo gihe ambwiye ko afite album ari gukoraho ntago byari nka bya bindi ngo tuzakora kagoma ariko numura no producer ati man dupanga ikintu none yakubwiye ko afite album cyenge nko ngati mfite album nashaka ingoma abari ibintu byihutirwa nyine bigomba gukorwa mu gihe runaka nahise mucaho nta n'iminota twayibye kuko naje nzi ko ari biti za juri zisanzwe mpageze nsanga nyine na biti yanjye inakoze inameze neza ari ziriya za Karica iriya album ari buze kutubwiraho we yateguye ya kinyarwanda man ziriya biti nanjye nyine zirambangukira tu kuko ubu nyine mbamba numva buri gihe nakora ingoma nyine nziza tu ikaza nyine ikagira ikinindura ku muhanda kuko njye nk'umuntu ngo muri proje nagomba numva nama proje nyine kanyakanya ngo kwa katari yanjye namuhaye proje nyine ndamubwira ati mana tunayi shooting nyine ibintu bibe binini bireke kuguma ari audio kuko bura audio nabonye nyine abantu muri iminsi batayihava ari nini cyane iyo usoye nka tape room sana ndiri kuzamuka nako byagenze nge nkora abafana 100 na shootinze umwanda numva ari nkayo yanyuma mbona niyise nyine ibikira no kuri sport navuga ko nyine ya ibintu nyine twakoze twabonye feedback azabyo kabisa ngo nka audio ya munsi ambe yagize 10,000 ndakeka iri muri 20 ubwo audio ibyo no audio nagaba ari video kandi abarapera bizi bafite views za nyazo nyine zidapirije wende ubwo nabikomojeho kuri album ya Nganji ngira ngo twamuhereze n'umwanya gatari tubwiraho nuko ari ko atarajya straight kuri album ko ndumva turi kuva kuri track niba tugiye kuri album ambwire kuri kiriya kivugo kimeze nk'aho ari chorus amagambo arimo kabisa sinabashije gufata nahantu wayakuye n'iki niba ari wowe uyavuga niba ari nde ariya kirakivugo hari chance nagize numva hari sound mu type yamaye ya zo mu Budage numvamo ikivugo kiranshimisha ndabaye ati ngomba kusampuringa ngakora iyo sample kubera n'ubundi izo ndirimbo ni indirimbo zo muri 50 muri bihe bya 50 z'abanyarwanda urumva
ni it's public domain wabikoresha so nayo simvuga ati reka sampling nshemo your vibe to kandi numvaga nubundi no kugitekereza nayo nagize kuri Kinyarwanda album nashaka kuba inspired inspired no muziki wacu no muziki wacu gakondo kuba inspired rero no muziki byahise bimfasha ndavuga ati ah yari yamaze gukubitamo amavasi akiyarangiza nta nubwo kivugo cyari kirimo mbere amita checking ndavuga ati harakantu ufite ngomba gushira mu ureke ibyo byakora si turashiramo akaboro ka fresh yabaye ka sound inze neza rwamo ka sound inze neza byarinde kundi umva ari izina ry'umuntu ndetse wo mubere rwamo kombe na gace na gace no muri Eastern Province ahubwo turi gukora ino tape nyine umvaga gukora tape itwa kinyarwanda ntabwo agombaga kuzana ibintu ngo kebo nyine nagomba kujya kure ya topic muriho n'amagambo abantu bazamva mu kinyarwanda cyinshi none ari kubora ko nyine tamporeza avuga ngo nize wa rwamakombe nyine sinzi ikintu byanjye mu kwatwa turi gukora wabivuze nge nagize ngo ndagasogoko no nanje nyuma nibwo nagiye nyine kuri Google ndeba ibyo biboro nsanga ntagace kari muri Stanley kabisa muri Karongi bitarwa makombe kuko ntagari umuntu ahubwo rero ko nabonye nyine abajama benshi ari kuri mamagara ariko nabonye ari fresh ariko ni izina rya fresh barumva riri powerful ni nka Rugemana na irakomeye oya nta ayo mazina ajye uvuga uhagaze singageranye ibintu biri serie ni ibintu by'amafuti ubwo nawe ugiye kuba rero nka rwa rushishi n'inzovu byanyeganyije iteme oya ariko nkaba inzovu urushishi rugeze hakurya ngo nguze ngiye n'inzovu ngo ibintu dukore ariko nta muntu witwa izina rya zarwa wimugubaho da umuntu witwa rwarita rwari kamavubi ni wowe rwari touches anyways probably it's going to be my last question kuri track yanyu we promoting a brand ya visit Nyamirambo ariko iyi track waravuze ngo Nyamirambo nta muco mugira kabisa oya no kuvuga ngo eh masi duko numva rwapfu ko muhita muterakasha urumva nago ikiza nuko hari nka kubaza naravuze ngo ntago twigeze umuco nyine ndakabije iyo muwa muta ufite ubumara wigeze umva message yari hari mama bigize brage sha umva ikintu cyari cyari kimwe nari ndi kuvuga nubwo nyine abantu bashaka kuba batunenga ko wenda mu miterere yacu tudahuza no tundi duce ariko byibura tuba dusa neza kuba mutarigeze Nyamirambo nitwigeze umuco gusa kucyangwe duhora ku micyo nyine nta muco mugira ariko ma muri kucyangwa ubwo umuco mba mvuze unaga rwundi ariko abantu batagira umuco ahubwo mwebyo mwita umuco ntabyo baba bafite kuko baba bafite wabo bari barara nabo bagira ikintu bubahana ariko ntago ariko pasteli nibahura agakwa pasteli wunda mwitwara ariko azahura n'undi murarwe bisaba ko muhuza imico nyine agahubwo umuco wako na kandi wako ahubwo rero icyo ni cy'abanyarwanda bakwiye kwiga niba uhuye n'umuntu utameze kimwe shaka ko mukonekta nko kuza n'umuzungu kagerageza kongereza kamafuti na gakya wishaka kandi udahuza ntubimuhore ya ntubimuhore kuko nyine harabona wumva ko ukusa gutyo nyine ari ibintu by'abandi disciplinaire kandi nyine imici bitandukanye hano akuri ubwo nibyo navugaga nitwigiye kuri ako kantu wumvaga abantu hari abantu bagenda bakaba bagasobanura imirongo y'umuntu cyangwa iki ariko burya music iyo bigiye mu bintu bya lyrics cyane cyane no muri hip hop muri rap hazamo kuzimiza kandi nanone hari igihe bavuga ati havugwa menshi hakumbwa bene plus ni nayo mpamvu twebwe tunabibaza nshobora kuba atari ko mbyumva cyangwa nta nabyumvise ato ariko nice hano mpagarariye abantu nkavuga se umuntu waba wabyumvishe mu buryo butandukanye n'ubwo mbyumvamo cyangwa bumeze gutya ari n'ababyumva bitandukanye ni ikinyirubwite abivugaho niyo mpamvu umunyarwanda yabivuze gutyo havugwa menshi hakumbwa bene yo ushobora kuvuga wo kabifata ukwawe n'unda kabifata ukwiwe n'unda kabifata ukwiwe ubundi navuga ko nk'abantu bumva hip hop ntago bibatwara umwanya munini nyine wahita yumva ikintu washatse kuvuga ariko yari nk'undi muntu byumvise ahita afata iryo jambo akaryanariza hatu umuntu utarigeze umuco w'urameze ati kandi iyo kibushatse kuvuga
kwanza byari no gupresentinga ko nyine duhora ku cyangwa ibyo gusa kandi ukabwira ko nubwo mushobora kuba mutunenga ibindi ko tuba tunasa neza nyine byari nk'ibyivugo nyine nk'ibyo ngibyo hari ry'insubirajwi bishobora gutuma ushyiramo ikintu utagambiye kirangira akaba ariyo message yawe wenda ushobora guhuza ibintu bidahuye ugasanga ariko nk'umuntu nyine ubundi rap nyiraya yigusobanuriye nibwo wumva ibintu nkubu hari nk'umuntu ujya numva ambwiye nka fasi yanjye nkumva ntabwo ibyo bintu nigeze nzanye bavuga tuwosinge ntabwo ari ibyo nsobanura imirongo ukasavuga se bino bintu byo bibaho babu wari ugiye straight kuri iyo tape ngira ngo tugana no ku musozo yatubwira none no kuri album ye cyane yuko urumva iri ndirimbo nyinshi n'abahanzi bagiye batandukanye kugira ngo abantu nayo bayimenye n'ubundi bayicake bayumve album yitwa Kinyarwanda hari indirimbo 14 irimo abahanzi benshi ntabwo ndafata igihe ngo mbabare neza ariko ahanini nayikoze nshaka kwiyinspira kuri sound y'abanyarwanda sound y'abanyarwanda ku buryo umuntu yumvishe ahita yumva yuko ari ikintu gitandukanye ari ikintu kiwacu nicyo kintu nagendeyeho cyane ariko nkunda kubwira abantu burya ibintu dukora twebwe nkatwe tubikora kinyarwanda ibintu dukora tubikora kinyarwanda ni naho hantu havuye ijambo kinyatrap njya kubwira ababusha nawe ati ino ni kinyatrap ni trap dukora mu kinyarwanda mu buryo bwacu bwa kinyarwanda abantu bashobora kubyitiranya bakumva ngo ni trap yo mu kinyarwanda oya ni trap ikoze mu buryo bwa kinyarwanda nimba ugiye gucuranga iyo piano uyicurange mu buryo bwa kinyarwanda nimba ugiye gukora iyo njyana yawe ya hip hop cyangwa iki uyikore mu buryo bwa kinyarwanda nicyo kintu nagenderagaho cyane nkuri no tape ubwo amaze kujya hanze ndirimbo zingahe kuri ibyo nayo nge kumaza nti available kuri platform zose z'umuziki yaba YouTube yaba Spotify Audiomack iri available hose umuntu yagenda akayumva ni nayikoze ari experience yo kumva cyane kumva mu buryo bwo kuyumva yashimisha buri muntu wese w'umunyarwanda ubwo hamaze kujya hanze video zingahe kuri yo ni Rwamakombe ahanini niyo mpamvu nayikoze ari mu buryo bwo kumva ku buryo umuntu ayumva aka nyine akumva iyo sound kuko nayikoze ari sound imwe ntabwo ari ukugenda ufata akaririmbo kamwe ku mpande iyo uyumva wumva yuko ari sound iri ahantu hamwe ubwo kuri digital audio platforms iri kuri platform zawe cyangwa ni izandi zanjye no kuri Green Film Music YouTube channel ariko ahandi ni kuri platform zanjye Rwamakombe yo wayisanga kuri channel ya Zotrap ariko boro ngo Dr. Nganji yabimenye kera ahatwo ngo na track za Babush zose zari ziri kuri platform ze buriya hari ibintu abantu bitiranya bya dani nkamwe Phil Peter Emirene muraba turagaca turi umuryango umwe turajyanye mu bimenyereye mu bintu bya YouTube channels n'ibiki byose ariko nanjye ntabyo nzi kuyiba simbizi ibyo ngibyo ariko burya myuzi umuhanzi ntabwo ari umu YouTube umuhanzi ntabwo ari umu YouTube ni ibintu bitandukanye hari n'abahanzi babyitiranya ugasanga arashaka wenda ngo kwiba nk'amaviews ngo agaragaze yuko afite views nyinshi nta kintu bimumarira muri rusange kuko umuhanzi ntabwo ari umu YouTube ntabwo ari umu YouTube kuko niyo wagenda ku bintu bya royalties ushobora kuyishyiraho uri umuhanzi ariko producer how azagenda kunguka kuri icyo gihangano ni ibintu biba bitandukanye iyo uri umuhanzi nyine ako kantu kagomba guhinduka tuzamutumira Dr. Nganji wipange uzakore topic ya music business sana sana nuno ushaka uzabe specific uvuge kuri royalties kugira ngo tube kubivuga ko music business ni nini cyane cyane ko na album ye ntabwo tufashe time yo kwivuga nzo tuzavugana njye nawe kuvuga kuri each track review ibikenewe cyane kubera nibyo bintu twavugaga nimba ari itangazamakuru ntabwo ari ukuvuga ngo itangazamakuru ngo ni itegeko ariko nanone byafasha cyane gufasha
ikintu cyateza imbere abahanzi ibiganiro nk'ibyo ngibyo tuvuga kuri loyalties kugira ngo tuzamure icyo kibazo ko nko mu Rwanda ntago hari icyo kibazo cya royalties kiracyahari cyazo namwe muza mwasoye indirimbo gusa uba bugira ngo azongera kukubona oya ndanje trap waratubwiye ati mu profite mu kimbono aho burongera ariko ngendaza inshuro nyinshi ariko ngo ibintu uri kudupanga oya ungo wunda uze ndigukukinga ariko arabizi nawe yamamagaye oya bamagara umuhanzi biroroshye none nkiyo umubwiye ati turaganira kuri no topic biroroshye bya danje ariko hari igihe umuhanzi ataba yanasoye n'indirimbo mbo ndimo kumvuga topic sna itumvikana wese ari nabahanzi badafite ibitekerezo bindi bafite ibitekerezo ku ndirimbo bakora gusa cyangwa ku muziki gusa ugasanga icyo kintu rwose nka Philipita wene n'umuhanzi tugomba kurezinga izo debate nk'ubushize nk'uko asanga mu DJ kuba ujya muri club ugakina indirimbo z'abanyamerika ubundi tugomba gusaba kabisa leta kanadufasha makraba kajya kina nka 80% y'abanyarwanda uziko si ryo tegeko ririho mana rirahara ariko ntago rikurikizwa ahubwo tukeneye kuzamura execution yari implementation and stuff ya is the implementation ariko ni tutabivuga nk'abahanzi ngo tubiganireho nta muntu uzaza kubidukorera ni tutarezinga iyo issue ngo tuyivugeho DJ sha tuzakwishinga uri producer Oye bira kenewe. Oye ariko nta kibazo. Ndi DJ. Tuzamuzana rimwe ku cyumweru. Ku cyumweru se ufite time. Yeah. Tuba dufite umwanya uhagije hanyuma tubiganireho. Tubiganireho. Ndi fresh kubera ku time iri kugenda byatari. Yeah. Harya hari umusayini ugifite ubu ngubu muri Green Ferry? Ah nibyo navugaga. Buri musani ari welcome gukorana na project na Green Ferry Music. Ni kintu nakongeraho Green Ferry Music iri muri music company zakuranye n'abahanzi benshi mu Rwanda kuko kuri catalogue yacu twerekaye yuko twakuranye n'abanyamuziki barenga ijana barenga ijana rero ni benshi video zirenga ijana usanga nyina ari akazi kenshi kandi kafashije abahanzi benshi bakaba bari babeshejweho n'umuziki kuko urebye wenda tuvuye babushare today be hafi turebye ba betray ba amaron bose babeshejwe n'ubuhanzi bwabo urumva rero hari tafari bashizeho mu bukungu bw'igihugu tafari washizeho mu kuzamura impano mu buzima bw'igihugu no kuzamura impano birafasha twabirebaho gutyo twese njya numva ngo muhanzi ngo yagiye ngo muri norebo bikatwara ikibazo nta kibazo iyo partnership ibaye nta kibazo kurebye nimba twagiye dukorana ugasanga uwakoranye collabo na Zeo cyangwa Bruce Melody cyangwa The Ben abari partnership ifasha kandi izamura nubwo buhanzi bwanyu izo partnership zirakenewe kuko nk'ubu ngubu umuntu aribaza se booking agent ni uwuhe twakorana akaba yagufasha mu birori nimba wenda yanakujyana hanze ugasanga ibyo bintu birabura kandi umuhanzi arahari yakoze izo video yakoze iyo project yiwe ariko akabura wenda ibitaramo ntabwo biba biri ngombwa yuko uwo muntu ngo agomba kujya muri iyo rebo y'abo ngabo bafite ibyo bitaramo kugira ngo akore ahubwo bafitanye wenda amasezerano bagirana bagakorana nganje ibyo arimo kuvuga ndamwumva wenda sinshaka ko abishyiraho comment hari ukuntu ba bush babaga bameze neza kuri hit ariko ugasanga hari nk'ibitaramo bifitwe n'abandi bantu nuko zitari muri rebo zabo bibaho ariko burya agatinze kanamenya ruguru babu dusoza wrapping up the interview nsaba n'abantu kujya kureba iyo track mfite quick question za ego cyangwa oya nshaka kubaza abantu basore sinzi should I start from you him okay amaze kuvuga ngira ngo ararushye what do you think nagere kuri zero trap ni ego cyangwa oya urumva ko bitavunanye twakuvugishije cyane uyu munsi ujye wivugira yego cyangwa uvuge ngo hoya sibyo twagiye ugira abashiki bawe mu ndimwe oya rega ikibazo gikibaza gitomoye wigikata amategeko n'amabwiriza birakurikizwa wowe uko ubyumva na watch call your sister uravuga yego cyangwa hoya ugira abashiki bawe ndabagira
Ntabwo ari ko nshubije icyo ngo bajije. Yego. Ya sante sana. So, abo bashiki bawe bose nta sugi irimo kuko waririmbye muri Rwamakombe ngo muri karitsi wacu nta mukobwa w'isugi uhaba. Yego cyangwa hoya. Yego irimo. Oya, ndivuga ijambo rimwe. Yego. Yego nyine nta irimo siwaje. Irimo. Yego irimo. Ase ikibazo cyanyu rero namwe mumeze nka baba murabwira umuntu ikibazo mu mutegeke n'ibyo asubiza twa twagusabye wamaze kuvuga ko ufite bashiki bawe muri bashiki bawe ese mvuge ngo oya nta yirimo yego irimo oya ni ijambo rimwe yego cyangwa hoya bro yego irimo kwera ko impamvu baracyari bato abona avugaga nta ubuse umwana igaga ridene uramushaka hehe bro irimo komeza ikindi turakomeza ikindi kibazo wemera ish Kevin kurusha bushari yego cyangwa hoya ongera utundi tu details aya wemera ish Kevin kurusha bushari yego cyangwa hoya mubagezweho cyangwa mu bahanga okay mubagezweho mubagezweho ni ish Kevin mujye musubana ikibazo neza bro icyo ni ikibazo cy'ambambe inshallah ni muri abantu babiri ngiye mubashije kumindurira ikibazo okay ngajya njya mubaje mu basaza basinda gucuzi ikibazo babu ariko nabwo kiraryoshye none se babu reka nguhurugero reka uyu munsi ntago nemere kubaza umuntu wemera reyo cyangwa gasoje kuko gasoji ninca leo ni ya kera nago nemera abahanzi n'amakipe biratandukanye bro ariko muri ibyo bisubizo hari yego cyangwa hoya cyangwa nta na kimwe muri byo hoya nago tugukorera provisoire ariko hoya nta na kimwe birashoboka kubera ko gutyo ushaka kwibeshya bro ubundi mpamvu umuntu yibeshya aba yahisemo cya yego cyangwa hoya ariko aba azi ko nabyo bidashoboka ashaka kubireka nibyo gahunda mwayisha okay none reka tugende muri ibyo byose nta mahitamo ufite umva ikibazo eh nta mahitamo ufite kubera oya cyeka mwongeye utundi tu details tu ndwagenda no kwibaza nakongereho ndamusubiza ibyo byose wati tubateretse bibaye ngombwa ko comparison niba ukuri wowe no guhitamo uri bwemere ntago byananiranya nubwa ntago byananiranya nubwa atari generation yariko ari comparison hazamo n'ibintu bagiye urabireba urumva ariko ubwo ntacyo urankwepye ko sindi buforce adende hano ntago ari mu rukiko ngo turagutegeka wanga wemera we nta kintu n'uburenganzira bwawe ahubwo icyanyuma kiravuga ngo ish Kevin yaragufashije mu kuzamuka kwawe yego cyangwa oya Sante sana kandi recording ya muri trapish ariko nta comments zariho ntagariho nabi akino oya nakino let's be clear ingoma imwe zingoma mfite Filipita kandi waravuze ngo ari recording ariko rero Filipita igisubizo cyari yego cyangwa oya ahubwo banza umenye ikintu kimwe babu nabanza amenye ikintu kimwe iyo studio ni nge wayizamuye urikumva ntago yarari kunzamura urumva niba utumiye umusani ufunguye nk'ubu studio nje ntago wabunzamuye kuko ndahari ahubwo nabanje kuzamura studio kuko ni cyashya ntago uri kumva ibyo bintu birumvikana twagiye hano okay narivuze ko ari cyanyuma cyangwa haburaga cyane warumvuze ko ari cyanyuma kuri mbari n'ikintu ngo kimubaze kubera ko iki ngiki birajyanye niho mvuga ngo nabifatanyije iyo wa recordingiraga muri studio ya ish Kevin warishyuraga yose yego cyangwa hoya oya Nisi mbaraje kuyizamura. Ndese undi hari comments zikenewe. Nazo zihorere. Kandi ataramuzamuye Dr. Nganji. Yes, yes. Ariko shemo nabihwanye. Ubwo se nakubaza ngo urumungu cyangwa urumukobwa. Hari bihwanye cyane. Ariko ni hazamo kugereranya hazemo bihwanye. Ni hazamo comparison. Dr. Nganji nta muhanzi azongera gusinyisha biri permanent muri Green Ferry. Yego. Ibibazo wagiranye n'abari bagize kinya trap. Byatumye mumara igihe mudakorana wari witeze ko byakubaho yego turacyakomeza amafaranga n'imbaraga wabashoyemo ntiwagaruje na kimwe cya kabiri cyabyo yego cyangwa hoya yego nawe wabonaga koko betray arusha bushari kwandika
iyo ni comparison yego cyangwa hoye imbere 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 wabonaga nawe wabonaga oye iyo ni comparison twavuze comparison izamo biruta cyangwa birutwa cyangwa bihwanye ubwo nyine ni kiba gipfuye ni kiba gipfuye wowe uravuga hoye urumva ikintu intero rivuga statement iravuga ngo nawe wabonaga betray arusha bushari kwandika niba ari byo uravuga yego niba atari byo uravuga hoye Nina ubwo bihwanye n'imbitarimo ubwo ni hoye. Uko ibyo yavuze si yego. Eh. Oya, ari bahari burya aruto. Arutubazo tuba turi tricky. Urumva? Nuvuga hoya. Urabuvuze yuko hari umwe urushunga. Oya nabihwanye rabije muri hoye. Kandi burya rutse nakubwira gute indirimbo ziratandukanye byadanje. Nari bizatandukanye cyo ngicyo turifashe okay asigaye bibiri mwe buke ko atari itegeko hano surukiko asigaye bibiri wasubiza ibihe inyuma wakongera gusinyisha bushari na bagenzi bi yego cyangwa hoya wabisubiza inyuma ah yego wabanje kureba nyine uko byagenze eh ubu ngubuga subiza inyuma wakongera kubasinyisha ubwo bamombe yese kandi nta kimwe cyakabiri wagaruka Erega bino bibazo uhori kugira kimwe cyo kigara niba nta na kimwe cyakabiri hari byinshi oye urabona mu muziki wa hip hop twe turagerageza nkarepo mushaka kuyinjiza ariko nkanje nimba nkoze nka one day nkazatumirwa hano baraka ariyo success muri karyange nago njya kujya ngo ari inkweto nambaye muri mugongo ntizayagaruje nyine uko babivuze ntago cyari kukigero bifuzaga kuba ibintu bakoze babonye ko bishoboka tu bakoze iyo bwabaga oya n'ikindi kintu burya twebwe umuziki dukora nk'abanyamuziki ibintu dukora ni urugendo tuba turi mu rugendo kandi no kunguka twungukira mu rugendo bashyizeho comment amategeko n'amabwiza oya ntari ibyo byarangiye nzagute ari hasigaye ikibazo cyanyuma uri kumva nashakaga kukubaza ngo umuhanzi wawe umenye ko ibyo byabwenge bimufasha wamureka kinywera yego cyangwa hoya oya urakoze cyane byari ibyo ngibyo you satisfied ta comment usibye tubiri gusa ko yiri uruva ariko ibindi ni fred sa so twagiranye ibihe byiza man thanks for coming till next time nzabahamagara babu nzamuhamagara ariyo zamuhamagara oya cyangwa azamuhamagara nyine atari nzakuhamagara nzakubwira vuba tutarajya muri tu true story yo Zero Trap Ladies and Gentlemen ndetse na Dr. Nganji track yabo yitwa Rwamakombe muyishake mu streaming album yose urumva ya Dr. Nganji album ifite sound zirenze burya ntago indirimbo zose zizagira ama video ariko ni n'umuco tugomba kugira wo kumva indirimbo ziwacu tukumva album umuco wo kumva album ntawo hari kuko niyo wareba n'abasani bazwi abo ba Drake bande ntago yazajya gukora indirimbo magana amaze gukora zose ngo zikorere video umuntu akora aho yishyikira agakora wenda video wenda imwe ashoboye cyangwa ebyiri ariko umuziki abari mwiza ntago ari ngombwa umuziki mwiza ubufite amashusho hari indirimbo abasani basize mu ma studio barimo gushaka ngo amafaranga yo gukora video no sore muziki twiyumvire kuko muziki no kumva ntago no wamatwe ntago ari wamaze ntago ari wamaze oye who's playing the last song like wowe ni wowe hitamo indirimbo ducuranga cyane Dr. Nganji who's playing the last song between you guys iyo ari yose oya ninde muri mwe urahitamo ni Nganji aha ni Rwamakombe ni wowe hano ngenda guhitishamo muzo cyaka yamuhisemo ahitamo Rwamakombe oya kandi ngenda muhitishamo ngo muhitishemo ugiye kumitishaho muzima okay reka mbayite murashaka iyo tuhitamo oya ngenda ikubwira uko uhitamo